wadukunze kuva kera utararemwa ukunda umwana w'umuntu umuremera ubugingo waduhaye ubugingo ku buntu waduhaye agakiza ku buntu Mana watanze Yesu kugira ngo dupfire twagiriwe ubuntu mwami Mana yacu we twagiriwe ubuntu bugeretse kundi data wari mu ijuru we turaguhamagaye ngo ubane natwe muri ibi bihe uzagumuka amaso y'umutima amaso y'umwuka ahumuke tubona ibihe uko bimeze maze bidutere kukwizera no kukwiringira bidutere kwitandukanya n'ibituyoza bidutere kwitandukanya n'iby'iki gihe haleluya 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 mwami Yesu we uturinde ibi bihe bikomeye mwami uduhe kuba maso kuko twagiriwe ubuntu Mana yacu uri mu ijuru turinde kuzarimbukana n'abatarigeze bakumenya kandi duhora imbere yawe kandi duhora dupfukamye tugusenga kandi duhora twumva ijambo nk'iri utugirire imbabazi wa Mana we uduhe guhumuka amaso y'umutima uduhe kwirinda mu zo tubona uduhe kwirinda mu zo tuvuga uduhe kwirinda mu zo twumva duharanire gukomera mu ijambo ryawe Mana tubashe kumenya kuko ibi bihe biriho kandi bizasohora reka Mana yacu bizasange twiteguye igihe cyose uzahamagara uzasange twiteguye kuko ibidutunga muri uru rugendo byose warabiduhaye waduhaye ijambo ryawe waduhaye umwuka wera utuyobora waduhaye imbaraga mwami Yesu ntacyo na kimwe tuzireguza imbere yawe data iri joro tuba turi imbere yawe abandi ari mu gitondo bataryamye bakazuka kare kugira ngo bumve ijambo ryawe ibi bihe byiza duhoramwo Mana ntibikadupfira ubusa uturinde kuzababara n'abatarigeze bakumenya haleluya uduhe kuba umuco Mana tumurikire amahanga abatarakumenya benshi bakumenye mwami Yesu duhamagare benshi twerere imbuto benshi baze kugira ngo nabo bahunge uwo mujinya data wera we bahunge umujinya w'Imana mwami biteye ubwoba ibyo tumaze kumva biteye ubwoba data ariko turagusaba ngo abo wahamagaye abo wacunguye abo wahaye ubugingo uduhe kuzaba mu birori tuzabe mu munezero w'iteka ryose data wera mu ijuru tumaze kumva ibihe bitandukanye bizaba ku isi tumaze kumva imibabaro myinshi izasukwa muri iyi si tumaze kumva byinshi ntitwabisubiramo ariko biteye ubwoba uturinde kuzabibamo kandi twarabaye imbere yawe uturinde kuzabibamo kandi twarabaye mu matorero uturinde kuzabibamo twarumvishije ijambo ryawe mwami Yesu ubu ni ubuhanuzi izi ni imbaraga z'Imana zirenze dukangura haleluya haleluya uduhe gukanguka kandi tugize imitima misha mwami Imana yacu dusabiye umukozi wawe watekereye ibyiza bikomeye kugira ngo aze gukangura imitima yasinziriye abantu bariyoberanyije abantu bakitwa abakirisitu kandi badakorera Imana abantu bakitwa bagukorera kandi bagukorera abiyoberanyije bose mwami bakangure bagarure mwami bagaruze neza yawe bakubone n'abatarakumenya bagirirwa imbabazi nawe kugira ngo bakizwe iriya minsi bakizwe iriya mijinya bakizwe buriya burakari uzizimisha ibibona byose bizamurikira isi zose bigahinduka umwijima Yesu ibyari imigisha y'abatuye isi bigahinduka umuravumba abantu ntibabe bakibyishimira data we utugire
utugirire imbabazi Imana, utugirire imbabazi tubashe guhumuka amaso y'umutima, ibi tubamo bituzanira umusaruro, tureke gusa n'abatabirimo kandi tubirimo, tureke kuzoza dusa n'abavumba kandi twaragiriwe ubuntu. Mwami wanje uri mu ijuru, ubane natwe Mana, ubane n'imitima yacu, ubane n'abantu bose bateraniye aha. Iri jambo ridukangure tube maso. Genderera umukozi wawe Mana wagiriye ubuntu kugira ngo umunyuzemwo iyi mbisi, niko navuga, yo kubikira abo wacunguye kugira ngo tumenye kuko ibikomeye bije, tube maso. Umuhe umugisha Mana, kandi nk'Imana ukomeze kwiyerekana mu wazemye, mu bo wahamagaye, mu bo wacunguye, umusiga amavuta, umwongera amavuta Mwami, kugira ngo akomeze kukuvugira kandi akomeze kugukorera, akoresha ukuri kw'ijambo ryawe kugira ngo bikangure benshi basinziriye. Dusinziririye muri byinshi, ni byinshi byaje bihumishije amaso y'imitima, abantu bahugiye gushaka ubutunzi kandi tumaze kumva kuko buzashira, kandi Mwami Imana yacu abantu bakageraho babura n'ibyo kurya, abantu bakageraho babura n'ibyo kunywa, abantu bakageraho babura n'icyo kwambara, kandi barabiharaniye, barabiruhiye, barabikoreye, bakabibura babiruzi. Mana we tugirire imbabazi, uduhe gushira imbaraga zose kugushaka, kuko ni wowe ufite akamaro mu mitima muri iki gihe no mu gihe kizaza. Urakoze Mwami, ni mu izina rya Yesu Mwami wacu dusenze twizeye, amen. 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 Haleluya.